Ubundi kandi nyine dushimiye iyo mfashanyo y'abana bacu baragiye nyine hari iyo umuntu nyine amaze gukira nka kuriya bavuze ahazaba nyine iyo yibagirwa ariko twumvishe ko iyo mfashanyo yaje turashima cyane mbere twabashimiye baravuze ngo bose binjiye ubutuma kuko baradusengera nje ndavuga ngo ibyo biramaze iyo mfashanyo baduhaye irahagije ngo baradusengeye ndavuga ngo ntabwo tuzaba abana bacu batwicariye bahagize amafungo duhaye tugeze turi mu kibazo ariko baravuze ngo baradusengera dushima imana cyane abo bantu turabashimiye badusengeye imana ibahereza umugisha abantu batanze y'imfashanyo ikiro cy'isukari umuntu akayinywa utayiguza amafaranga yawe utayahawe wenda n'uwo muvukana n'uwundi wamuhaye kandi bose turavukana abo bana batekereje neza n'ababyeyi bacu babitugejejeho turabashimiye mwese imana ibahe umugisha ikigeretseho mubabwira ngo abakozi bi bose bihangane bazagire ku ngororano zabo umuntu ntagakore ibintu ngo bitakare bihembe undi kuko imana itazibagirwa n'igikombe cy'amazi gifite abakozi bi bose imana ibahe umugisha ibihanganishe kuzagera mu bwami bwayo bazahembwe bahabwe ingororano murakoze ibyo mudukore dushima imana ko yaturinze mu ntambara tukaba tukiriho twahuye n'ibibazo byinshi ariko imana iraturinda cyane cyane kimpagukije gushima shimiye diaspora yakoze ibi bintu abantu bakomeye cyane baririya kandi barimaho ariko kuba baradutekereje natwe ngo baduhe iyi ndoro bagize neza imana ibamuze ikindi kandi harimo n'abandi batari twebwe nabo bakomeze kubibuka bazakomeze kubafasha cyane kandi turabashimiye cyane mwagize neza ibyo mukora byose imana ikomeze ibungure ibahe n'umugisha cyane kuko mwabikoze murakoze imana imurenge.com